Siya ndabyibuka ubwo namusabaga imbabazi. Mutesi yashatse kumfata biranga. Buretse gatoya wowe. Ariko ni Namenya makuru ngo witwa Feredina ngijisho rimwe baripfutse. Ninde aripfutse se? Ngo ya Pastor Mutesi reka namubwira banze akurugutura amatwi ye abanza nyumve neza. Ubundi ngigikenya kera ngo nticyumva gihone. Rero hari nabantu ubona ukabona barakora nk'ibikenya. Ashaka kugira inama umuntu witwa Bosco Yimpaya inshuro ya kabiri. Yakangaye? Ya kabiri. Umuntu witwa Bosco Yimpaya bankubona ukeneye gusengerwa, ukeneye gukubitikwa icyuhagiro. Pastor Mutesi we ashobora kuba yaranarangije gutambwa muri Freemason. Urabona madamu wanjye nakwemera ko inshuti ya Pastor Mutesi. Iya kazajya gusenga. Yahita murangira abandi bagabo umugore wanjye akana. Slim Jesus. Yes, reka mbahereze ikaze bakunzi bacu nanjye mbasuza mbifurize kugubwa neza aho muri mwese impande n'impande zitandukanye z'igihugu. Uyu munsi ngarukanye na boss Karabo ku gafanta kiwe. Komeza banzo ucurure. Umeze gute Kara? Ndaho meze neza cyane ndashima Imana. Ndabasuje mwese abantu mudukurikiye abari ku Kwezi Live TV. Abari kuri Slim Jesus. N'abari kuri Inkoranwa. Ndaho rero meze neza. Urabona ko ndatera uruti. Ninjoro aramamagaye bwije. Naguhamagaye ndakubwira nti ndagushaka tuze gukora ikiganiro. Amakuru arimo arantogotera mu rutirigongo wa mugane wa muntu. Yego. Ubwo rero naje kandi murakoze kunyakira no kumikazi. Yego. Wamamagaye amasaha ninjoro uri kumbwira utireka nkubwiza ukuri urabizi ko twari twakoze ikiganiro ubushize nimo navuga bita Pastor Mutesi ko biriya byose ari gukora ari pranka cyangwa se azagaruka nambwira ko ibyo wavuze ariko neza aje arabivuga. Yego. Urakoze cyane. Ibyo uvuze koko nibyo niko nakubwiye mu kiganiro twakoze bwa mbere. Narakubwiye ntibira bintu byose Pastor Mutesi yakoze biriya ni pranka. Ni pranka ariko ifite intego, ni gahunda yarafite yo kongera kwigarurira abantu, kongera kwigarurira imitima y'abantu kubabonaga ko abantu benshi bamaje kumwanga, bamaje kumucishamo ijisho. Rero mu rwego rwo kugira ngo bya bintu byose abyigizeyo yahisemo kuza ababwira ngo mvuye kuri YouTube ngo kubera ibi nibi. Sibyo? Ikibazo nuko abantu tubwira baba badashaka kumva ukuri. Kuko ibintu navugaga byose ntekereza yuko ibyo navugiye byose mu kiganiro tayari byamaje kugaragara. Yego. Nose Mutesi ntiwabonye kuri Gira Neza TV ko yamaje kuza? Yaje. Wabibonye? Ariko ni Imana yamubwiye, Imana yaramubwiye ati subira kuri YouTube. Cyaje yarabikoze Imana itabimwemereye. Niko Imana yamubwiye, niko ikiganiro yagikoze avuga ntabwo nakirebye cyose. Yavuze ati Imana yaramubwiye ati nta kibazo we subira kuri YouTube upfa kuvuga ijambo ry'Imana gusa. Niko yavuze? Yego. Iki kiganiro ko ushaka gutuma nza kugisubiramo nka kireba. Ko mbigukinira sana yabivuze. Gashyireho mbaze. Gashyireho. Gashyireho nanjye mbe nsoma ku gafanta. Akomaje gukira. Yesu yishe umwaka nshuti yanjye. Ese Kara ntabwo ujya wifuza gura na Pastor Mutesi? None se nige wifuza gutandukana n'umugore? Kubera cyangwa urumva ari uretse kamarade ibyo yavuze ntabwo abyumvise? Oya tudakurikije ibya kamarade. Ese umuntu se ari ubwo ari ihene? Oya tureka gukurikiza ibya kamarade. Ndakubaza hari ubwo ari ihene, hari ubwo ari ipusi cyangwa hari ubwo ari igihunyira? Kamarade rimwe na rimwe ni n'umunyamanyanga ari jyahimba ibintu. Umunyamanyanga se ntabwo wabonaga ashyira Mutesi igitoki? Ntabwo ibyo mbiziho. Aragira ati Mutesi yashatse kumfata biranga. Mutesi ashaka kugira ngo ururogo rwe rwanjye rugende ruhure na nimba ari punchenshe yiwe. Nawe utekereza ko uhuye na Pastor Mutesi ahita gufata ku ngufu none? Mfata se ngiye yanshobora. Nese kuki reka nze nka gukina kakana ariko numva nkafite. Gusa bira bintu kamarade yavuze. Harimo hari ibyo yagiye avuga biri byo, hari n'ibyo yagiye avuga wenda ashaka ku targetinga views. Yego. Ntago ibyinshi yavuze byari ukuri. Ariko nanone harimo twagiye avuga tuzima. Reka turebe niba ari ariko nkabira byo kuvuga ngo Pastor Mutesi atera umwaka ubyo. Oya. Umuntu gutera umwaka uburya ni urundi ni ibindi. Nakabuze ihanganye. Ariko ngo umva Slim ngo Jackie akimara kuva gukora kujya mu bukwe bwa Pastor Mutesi ngo nawe ngo yahise akora impanuka.
Jackie wa mama w'amabuno ubu ngo nagakiri kuri YouTube beruka kubona akora ikiganiro nyine ngo yararwaye ari mu rugo oya sinzi impamvu atakibikora asigaye akora iki sinzi impamvu atakibikora ariko ahise ajya muri ntago agikora ibiganiro bya YouTube nimba ari Pastor Mutesi wamubujije sinzi ubanza ari Pastor Mutesi wamubujije oya kandi ngo yarakoze impanuka ni ukubeshya se ntago ari reka nze ngumvisha akantu kara twumve akira bitinira aho ngara zanaga nkine hano numve praying twumve umvesha uyu muyi wayi uyu yitwa umugewuri aba babita abagewuri ndetse mwishe cyane undi muntu wankoreye ikintu gikomeye cyane mikoro ibahe na Asiya uriya Asiya ndabyibuka ubwo namusabaga imbabazi yambwiye ijambo umutima wanjye wenda guturika rikomeye cyane wenda ryoroshye kuri ariko ngeri inkomereye Asiya musabye imbabazi yarambwiye ngo yanyibukije ko ndi umubyeyi akaba umwana ni ijambo rikubiyemo ibintu byinshi umubyeyi ashobora gukora amakosa ayakorera umwana ariko igihe cyose umwana akazirikana ko yakoze ari umubyeyi wese ibingibi yego ibyo ngibyo ni uburyo yabwiye Asiya akamusaba imbabazi ariko ibyo nundi niyo ndikumva ari twahita tunarekera gukora ibiganiro bijyanye na Pastor Mutesi reka nkubaze mva nkubwire mbabarira Mutesi ngende mutamaza ubu ngubu ngewe nje gusesengura akantu ku kandi Mutesi twabonye yuko kamarade aza kumusaba imbabazi yitwaje igitoki yego yitwaza n'ikarito y'amata siko twabibonye none se Asiya we ko ntabonye ajya kumusura yitwaje ibintu ko nabonye agenda abandi abahereza ibintu kuri kamera bamuvuze nabi ko we yavuze nabi Asiya kuri kamera ko atamusabiye imbabazi wabo wagiraga ngo Pastor Mutesi nayo ikoreye igitoki kijyane kwa Asiya yes igitoki cyonyine wapi kandi ari umuka yikorera ikaziye ya fanta wenda Mutesi nawe ajyane wenda nka twakonyage nka tubira ari bunywe sinumvishe ngo niyanywa Mutesi naganywe inzoga oya Mutesi naganywe inzoga karaho ngaho wowe rero hari ukuntu abanyamakuru mushaka kugira ngo mudeviye ibitekerezo byanjye okay noneho reka bwo tubihindure dutya Pastor Mutesi wari ukwiriye kuba wagiye gusaba imbabazi Asiya witwaje igitoki ukitwaza amata ukanitwaza ikazi ya Escoro uri bunywe we na Fredy namugezeyo oya nago Pastor Mutesi anywe inzoga cyo ndakira ngo ntayanywa urabizi neza uzagenda ubaze kamarade hanyuma azabaze kamarade iki azabaze kamarade ko batasangiye azabaze kamarade ko batasangiye ndakubwira ariko Karabo ikibazo gihari reka twemere ko basangiye ari kamarade ntashobora kuba ari gusesereza uriya mubyeyi nyine harimo utuntu yagiye akora two garuke ibi bintu hari utuntu reka babwire ikintu kimwe hariya habayemo gusesereza byo ndabyumva sibyo ariko nanone bajya bavuga ngo iyo wicaranye n'imbwa igusiga imbaragasa imbwa n'indi ubwo ni umugani uwo ni umugani udashaka kumvugira ibyo navuze bwana munyamakuru ngiyo wicaranye n'imbwa igusiga imbaragasa sasa rero Pastor Mutesi ariyubashye ngaba no muri shato igeretse ariko uburyo abantu abana nabo nyine ni abantu batari mu rwego rwe nahame hamwe bamwaniki n'abantu batari mu rwego rwe kabisa reka nongewe ninjire kuri no nkuru ya Dubai yakomeje guca ibintu ku mbuga nkoranyambaga nanakuganirize we Karabo nyuma yuko ndibugaruke no kuri iki kiganiro Mutesi yakoze avuga ati reka nsabe imbabazi umuvandimwe Asiya numva uko bimeze Karabo urabona ari impamvu yabaye yatumye uyu mama n'umugabo we bifata bakava muri kino gihugu cy'u Rwanda bakarira ukwabuki muri Dubai bariya abantu impamvu bagiye hanze bakajya Dubai ku mucanga abantu barabavuze bata umutwe bakimara guta umutwe imitsi y'ubwonko ishaka guturika rero bari bagiye ahantu byibura bari buze kubona
umutuzo bari bwicare bakumva akayaga ko mu kindi gihugu bakaza guhura n'abantu batajya bahura nabo nk'ubu ngubu hari igihe ahura na kamarade wenda kamarade agacira yahura nande ugasanga barebanye ayimbata cyangwa barebanye ayingwi sibyo rero Pastor Mutesi na Feredina bagiye nyine bagiye kuruhuka stress z'aba bantu bari kuri YouTube nyine barimo kubabwiza ukuri ku kabarya nese ubutaroshye karatubwizanye ukuri ubona mu mboni zawe umuntu witwa kamarade yaba yarigeze na rimwe Mutesi amubwira ngo turyamane yabimubwira none se Mutesi ntafite igitsina ariko nagaraho mu pastor nagaraho kujya kubwira umuntu nkuriya ndakubaza urashaka gupinga yuko Pastor Mutesi atabwira kamarade bira byo kuryamana Pastor Mutesi nta gitsina agira ni ibintu bibiri nshaka kunsubiza Mutesi afite igitsina cyangwa nta gitsina agira aragifite ntacyo afite cyarabuze jana namwe murakasa mutwe none se yashakanye na Feredina kugira ngo ubwo se nabatinganye noneho oya namwe mu mamunsekeje cyane mamunsekeje ubwo koko mufite gahunda yo kugira ngo muzansetse koko imbavu zanjye ziba imyase ntabwo twabikora none ibyo kuvuga rero ngo Mutesi ngo ntiyabwira kamarade ngo agire icyo amukorera ngo ngukisumu kamarade se ntafite igitsina none si ikibazo kiri kamarade afite igitsina Mutesi afite igitsina ibindi mushyire ku ruhande kandi nanone abantu bakavuga ngo kamarade ku buryo Mutesi yabwira amagambo kamarade yavuga ko abantu bavuga bajya bavuga ngo munsi y'umukandara cyangwa se munsi y'urukenyerero nta cyubahiro kihaba wa muhungu wasimye ntiyabiririmbye karaba ari kuramwe ko ari pasiteri wahe ni pasiteri se nta mubiri agira aramwe ko ari pasiteri nyabo pasiteri ariko ufite umubiri ariko none aba ari pasiteri ni pasiteri ubwo se wowe abantu bagendaga bavuga ko hari umuntu mwigeze gukozanyaho mukamwara n'iburungushuranye muri ibirindura ubwo nabyo tubivuge ntiyari umupasiteri kazi se njyewe se wowe nyine njyewe wowe nta mupasiteri mwajyaga mwirirwa ndamushimashimana muvuga mwirwa mwirukanka hano muri Kigali abantu bashaka hori bakavuga ngo murebane ngo hamagara wa muntu ngo nimba bamuze ngo bari kumwe karawo pasiteri ni wowe Neza ubwo uramuyobewe. Ageze tumikoro hepfo gato. Oya uranyigirisha mikoro hepfo gato ku ruhande. Tumikoro twishe ku munwa cyane. Icyo nkubwira uwo mupasterine tumuveho. Ariko nawe urabizi ko ibyo bintu ako kantu kaciyeho. Darengana. Kwangweke. Karabo ntumbekeye nsaba imbabazi. Nkuse imbabazi se kweri? Karantsaba imbabazi uri umwana we wacu urambeshyeye. Ayewe. Wagiye kuzamuka bihereye he? Ntibavuga ngo uri umupfubuzi. Nushaka ikiganiro nushaka nuzacya prodinga n'ubishaka ariko amakuru barayambwiye warapfuburaga bakaguha amafaranga ngo umugore ngo umupasterine akaguha amafaranga ibyo byo gupfura Pastor Mutesi simbizi ariko hari uwo bambwiye ngo yamushi imodoka we bambwiye yakuguriye wayishyize warayiriye ngiye hari umuntu wanguriye imodoka wa mupasteri w'inzobe muremure bajyaga bakunda gukora nimukanesha umutwe mwebwe karayo makuru umuntu yaguye uramumbwira umuntu ni umunyabinyoma no munyabinyoma ukisubira akariramuse kwake ho hantu murambeshyeye kara n'ubamvuze n'imbaraga zo gukora ikiganiro okay ariko ubwo ni amagambo ntarajya kure reka nkubaze kano kantu ubwo ni amagambo yo ku mihanda tubyihorere reka twibarize kano kantu nkakwibarize gutyo kara urabona hari bikorwa iki kugira ngo ibya Pastor Mutesi bise nk'ibivuye ku muhanda dore ko ibibazo bye uyu mugore urakoze cyane komeje kuba byinshi muri kino kibuga bamufunge nde Pastor Mutesi bamufunge kugira ngo byibura YouTube ihomeke abantu babashe kwiga ibintu bizima kandi karuro umugome kara naga ibyo bintu byakorwa ndi umugome se ninjye wagiye kwanika madamu hasi ya shahu arimo aravuga ati iyo byanze umubiri wo hepfo igice cyo hepfo gitangiye kwanga nifashije amazi umugome nuri ahubwo wakize bira bintu hanze ariko uziko mwasaze muzajya mufata abantu bazima mubita abagome uriya mu mama mwagiye gushyira hanze uriya mugore Pastor Mutesi yakize hanze ibye harimo aramasa uriya mutipe uriya wo muri Amerika ufite igitsina zirikaho imigozi Steven ariko kiriya gitsina kibanza ari igikunguzi vuna mu etwari ya wagira ngo ni waretse igitsina cya Steven kara
wowe ntacyo bitwaye nyine dukomeze ikiganiro. Nikomeza ikiganiro muri ubu buryo. Mukecuru wawe arifata mukecuru wanjye we Pastor Mutesi. Abanga afashe ngo karutema ikirere aranyaruka no mu gihugu cya Dubai ariko ngo we n'umugabo ntago bari kubyumvikana ngo ari amafaranga ngari gupfa ubusa. Ariko naragera aho ngaho nizire ku nkuru ivuga ko hari umwe mu bantu batwerera amafaranga ariko babona Mutesi avuga kuri Asiya akifuza ko ayo mafaranga yasubizwa. Ubu abahe mama nawe ngiri mu gihugu kimwe hafi aho ngaho hafi ya za Dubai ubwo uri Mutesi bari buze kwarwanira nibahura. Nibaze kuko iyi ntwererano kwa Mutesi ahubwo amakuru namenye muze kunshungira amakuru. Namenye amakuru ngo uwitwa buretse gatoya wowe ariko ni Siri reka kara na panta yabaye mikoro mwebwe karare ko bamushaka kuneje kugira kuri fa oya muze kunshungira amakuru. Namenye amakuru ngo witwa Feredina ngijisho rimwe baripfutse. Ninde aripfutse se? Ngo yakubiswe n'umushuti wa Pastor Mutesi nguri Dubai. Muri Dubai. Ayo makuru muze kuyatohoza mu cyaci amakuru. Ka Pastor Mutesi Dubai. Wabonye akavido ka Pastor Mutesi Dubai ko nameze. Ariko aragenda karaga twicariza ibintu bimeze neza. Urabona kiri ya rugo rwari rukwiranye. Nurugo rwari rukwiranye no kabanyamagambo batabura bashaka gusenya akora abantu bari bakwiranye pe. Bari bakwiranye simbizi nabo uko mbibona Mutesi arashaje. Yego. Mutesi arashaje. Buriya Mutesi uzi umuntu bari gushaka na se? Kabwira umuntu wari uberanye na Pastor Mutesi muri iki kibuga. Na ntuza uyu nguyu Professor Maronga. Tugende tumusimbuke nawe nzi. Professor Maronga nawe uzi? Nago muza. Maronga niwe muntu yigeza na nk'imyaka ingahe? Simbiza iri nko mu myaka 70. Asenga 70. None se ubu Mutesi ukuba ari kumwe na Feredina nawe nago babajyanye. Akaraka. Feredina se bajyanye. Acyari mutaka ko gafanta agatereka se twabibonye ko unywa fanta nyine ariko ugatereke ku ruhande. Sanagaruka wangamo fanta hamwe hapa. Urego sabye. Oya, simbwiye ngo irimira gutesha umutwe. Abantu mudukurikiranye mu mugora kandi gafanta karaho toreka mushiranyemo. Satani irapfuye ahari. Okay, none dutangire ikiganiro. Dukomeze. Okay. Kara. Wowe ukimara kubona Pastor Mutesi yageze Dubai ariho ahantu agiye gukurira ukwabuki kwiwe akagenda muri honeymoon nyuma y'ibyumweru birenze 2 akoze ubukwe babyakiriye ute? Mbo biriya bintu rero Mutesi yakoze na Feredina biriya no gusesagura biriya no kwangiza umutungo ari amafaranga bari kugenda bakareba ibindi bintu bayamaza bakareba ibindi bintu bayamaza. Numvise ngo imodoka bagendamo ngo zirashaje ngo imodoka bagendamo zirashaje bari kuyongeranya byibura bakagura kamodoka kisumbuye kuzo bagendaho. Akari ibintu biri kugutera mu kiganiro direct wapi ni agafanta mbanyweye kaba kanyobotse. Yego kaba kageze mu mitsi no mu misokoro. Mu minsi yashize umugabo bita Justin Pasteur Justin yagize gutya akora ikiganiro cyo gusaba imbabazi Pastor Mutesi ndetse aravuga ngo abantu wese uzongera kuvuga nabi Pastor Mutesi umwaka uzamujyaho. Erega Justin wagira ngo baramuhubitse nawe. Justin wagira ngo baramuroze. Justin uyu munsi araza agasaba imbabazi ejo kongera agasubira muri bya bindi yasabiye imbabazi. Rero Justin simbizi kabisa. Justin nyuma mbona yibereye nimba bataramuroze abari muri YouTube nyine bari maratwika. Abari maratwika rwose. Yego. Okay. Fresh. Nibishaka amonye manuzi nibishaka. Manuzi nibishaka amonye. Okay. Komeza. Twikomeze kucyo ndashaka kumuvuga hose. Komeza tuyende. Twikomereze. Yego. Ezo bitese. Pastor Mutesi rero icyo nzi ngo yatanze nanabivugiye hano ku Asiri mu Jesus no ku kwezi live. Jewe ibyo namenye iby'imipira ntago mbizi. Icyo nzi ngo intoranwa TV. Icyo nzi Mutesi ngo yatanze ku bakobwa ngo yabahaye amakariso urumva ngabahereza
ni amakarisa ariko namenye ngo yashyize muri kadongo arabahereza. ubundi habuze gato ngo naguhereze gift no kutagiye mu bukwe bwiwe ariko waratubeshye ngo wabugiye mu ahubwo kuki wataguye gift. none si byo byabaye kuri kamarade ntabwo wabyumvise ariko kamarade ikiganiro wagikurikiye cyangwa ntabwo wagikurikiye. Kamarade aragira ati imyenda yari yarampaye yose nako ngo karevati ngo Mutesi yamuhaye ngo yatumye imyenda ya yiba yose. Yego nawe watinya kugira ngo batazakwiba ibintu byose. Si nibyo gusa byo ndifashije ntago nkeneye support ya Pastor Mutesi. Okay. Pastor Mutesi mu kiganiro yakoze nimuvuze ko atajya anenga abantu ntago nyine akunda abantu banenga abandi gusa nyine anavuga ko mukwiriye kuba mwakikosora mwege mu muvuga hibi. None se we yabanje kwikosora we umva nkubwire Pastor Mutesi reka namubwira abanze akurugutura amatwi ye abanza nyumve neza mbere yo gukosora. Yesu yavuze ngo iki? Yesu yaravuze ngo mbere yo gutokora agatotsi kari mu jisho rya mugenzi wawe banza utokore umugogo uri mu jisho ryawe mbere yo gukosora abandi nabanze yikosore. Urimo urabyumva? Agize gutya azanye amajwi y'abandi bantu ya Asia ayashyize hanze ibyo birabaye birarangiye arongera aragarutse arabeshye ngo ntazagaruka kuri YouTube aragarutse umuntu ugira amafuta ahubwo mabi ninde atari Pastor Mutesi. Nabanze akosore ibibazo byiwe cyangwa se amakosa ye ubundi agaruka akosora abandi. Yego. Hano ngo ikintu kibaho siri mu Jesus. Hano dufite abantu bajya bigira aba master. Umuntu ugasanga arimo aragukosora ariko wari umunyamafuti. Turi kumvikana? Yego. Rero kunkosora uri umunyamafuti nta kintu bimaze. Ahubwo we banza ube nyine innocent. Ubanza ukora ibintu byiza ubundi ugaruka unkosore. Ariko nunkosora ahubwo wowe undusha amakosa ntago biri buvemo. Ndabanza naje mubwire ngo ubanza ugende ukosora ari amakosa ufite ugaruka uzunkosore. Ako none namwe muri abanyamakosa nuko muba mushaka kumukosora. Abanyamakosa bahe? Abanyamakosa bahe? Mwebwe mwese. Ngewe wigeze ubona njya kubeshya ngo ngiye kwivuza hanze ngiye kubwiriza ahantu wigeze ubona mbeshya abantu ngo bampa amafaranga njye kwivuza hanze ntarwaye. Ese nago yagiyeyo? Inde? Nago yagiyeyo uriya. Pastor Mutesi? None yagiye warabibonye yakoretse impapuro zo kwa muganga yagarukanye? Ese ni ngombwa ko aza kukwereka izo mpapuro? Cyane kuko amafaranga abantu barayamuhaye yagagombye kuza gutanga raporo. Akaza akavuga ati narivuje nivurije aha. Akavuga ati dore ibi nibi ibitaro dore nivurijemo nibi akabifotora akabitwereka. Biriya ni ugufera abantu barafera abantu kandi ikindi cya kabiri buriya sirimu burange mu bantu nyitaho umwanya ntago nyita umwanya kuri Pastor Mutesi. Kubera iki? Maje kumucishamo ijisho. Uriya ni umu content creator ariko uri hasi. Ni umu content creator ariko uri hasi. Kuko buriya reka nk'urugero. Buriya ngewe nshobora gukora content ku buryo n'umuntu wari wese azabivumbura ashize imyaka 5. Ariko uriya akora content uyu munsi akabeshya abantu ejo agahita agaruka. Urugero yo wakoze tukabivumbura. Ntabwo ibyo ngiye nshaka kwibanda ku byanjye. Turimo turavuga Pastor Mutesi. Yego. Umuntu araje aravuze ngo sinzagaruka kuri YouTube. Hadaciye kabiri twe turaje turamuvuguruje nawe ntiyorobeka ahita agaruka nanone bya bindi byo kwiyumanganya. Ahubwo uziburi ikintu nakubwira. Ngiye kubwira iki kintu. Ntimuze kubikatamo. Ubundi kera ngo hari ukuntu ibikenya byagiraga amasura yabyo. Niyo nkubwira ikintu cyumve neza. Ubundi ngo igikenya kera ngo nticyumvaga ihone. Rero hari n'abantu ubona ukabona barakora nk'ibikenya. Pastor Mutesi nakora. Buretse gato. Buri ibintu byose uzabona birimo impfu z'abantu bakubwira bati uriya muntu yapfuye gute kuki waje gutya ukabona arabirenga arakomeje arakora. Burya bari igikenya. Urumva? Ubundi hari ukuntu ushobora no kuyobya uburari ugakora ikintu byibura uvuga uti iki kintu reka nkikore ariko wenda mfite kirimo n'imiyaga nyine ngegera composing yo gatoya. Yego. Mu minsi yashize wumvishe inkuru yuko bavugaga ngo Asia n'inzahuke zose ngo yamaje kuzirukana iwe mu rugo. Inzahuke nazo namakuru yazo narayamenye. Harimo inzahuke z'abagabo z'abasore ngo zabonaga Asia igitsina kikarega. Abo bavuna mu etorero nimba bari byagendaga bite? Kubabonaga Asia yatambutse bamwe batewe ati cyamuma nkamurambika shake. None se ubwo abo bantu nibagende nibajye gushakisha ubuzima bari bamaje gukura. Yego. Ndumva ari ibyo. John Pastor Claude na Bosco Empire
bari bamaze iminsi bari guterana amagambo bari kwangana urunuka. Bosco avuga ati akazajya akora ibiganiro avuga nabi Asia n'undi na reka nongere nsubiremo aka kantu mbere yuko usoza icyo kibazo. Ndashaka kongera kugira inama second. Ndashaka kugira inama umuntu witwa Bosco Empire inshuro ya kabiri. Yakangaye? Ya kabiri. Umuntu witwa Bosco Empire yajyaga akora ibintu byiza agasesengura neza. Nave mu gakino ka Pastor Mutesi. Iyi ni inshuro yakangaye mbivuze. Ave mu gakino kandi? Nave mu gakino ka Pastor Mutesi. Kuko bino bintu araza kwisanga. Waruzko Bosco yahuye na Pastor Mutesi. Uretse gatoya ibyo biramureba aho bahuriye n'ibibareba. Bosco Empire ibintu yakoraga ni byiza. Yaramaje no gutera imbere. Ariko bino bibora atangiye kujyamo. Si wabonye ko ejo bundi bamufunza kongera akagaruka. Ashobora kuzagenda noneho bagahita bamukubita nk'imyaka nk'ibiri. Ese wabonye ko nyuma yo guhura na Uzi ikintu babigaragaje hariya se? Hariya amafaranga ya YouTube yaba aryohanye. Hari ukuntu YouTube kuryohana ukireta uruva. Buriya YouTube nayo yifitemo akantu waruzi, reka nkubwira akantu mwese mutari muzi. Aka karogo ka YouTube mujya mukabona? Turakabona. Kameze gute? Kameze neza. Karimo ishusho y'iki nyine rya piramide rya Illuminati. Ntabwo ujye ubireba weho urimo uraseka, ntabwo ujye ubireba. Uzafate logo ya YouTube ubanze uyirebe. Uziriya logo ikintu sobanura. Nuvuga ngo iyo wamajije kuza hano kuri YouTube ibintu ni bibiri. Wowe bisaba kuza usenga. Ikindi cya kabiri bisaba kutaba addicted. Kuko iyo ubaye addicted no kuryama biranga. Kandi kwa kundi uribwa niko ushobora kuza hano ugakoreshwa. Uretse gatoya namwe mwese mwarangiritse mba nkubona nawe. Mba nkubona ukeneye gusengerwa, ukeneye gukubitikwa icyuhagiro. Uzi impamvu uri kuvuga ibyo bintu bikamvangira? Iyo uri kuvuga ngo YouTube ngo ugomba kwizaho usenga, hari nk'abakozi b'Imana bavuga bati ngiye nahamagariwe hano kugira ngo nzabe nigisha ijambo ry'Imana. Harimo na Pastor Mutesi yavuze ati ikintu cyanzanye hano kuri YouTube ni ukwigisha ijambo ry'Imana. Umva nkubwire YouTube channel kuzijyaho ntago ari ikibazo, ariko mumenye ngo umuzi wa YouTube ubundi ukomokaye. Ese YouTube intego yayo ni iyihe? Sibyo? Nukuvuga ngo YouTube channel uyisheho wasenze ntacyo bitwaye. Ni nkuko n'Imana yaguherekeje ushobora kugikuzimu ukagaruka kandi ntugire ikintu uba bitewe na mission Imana igufiteho. Surugero nukuvuga ngo rero ikintu kibaho kimwe, habeho kwigengesera kuri izi mbuga nkoranyambaga. Hari abantu YouTube ziryohana bagashitwa bataye umurongo nka Bosco Empire. Umurongo arimo aragenda wuta kandi rwose Bosco ndakwemera, urabizi turavugana nkugira inama nawe ukayingira, ariko umurongo urimo urawuta completely byuzuye. Kandi nge mba mbireba buriya nge YouTube ndayizi iyo yandyohanye maje kwa kundi uvuga ukabona abantu baragukurikiye ukabona imita mfata pause nkagenda nkafata nk'ibyumweru bibiri mu rugo. Kuko hahandi uba utangiye gucangamuka niho Satani bigutegeye, urasara ugahita pafu ukavutura ikintu nyine kigahita kikurangiza. Na Pastor Mutesi rero, Pastor Mutesi we usibye yuko wenda ashobora kuba yarabaye addicted na YouTube, we ashobora kuba yaranarangije gutambwa muri Freemason. Kandi we uko nabibona byaranarangiye atanzwe muri Freemason. Ubundi ariko se ibi bintu murimo murabizi, ubundi zi YouTube ibi bintu mubamo by'ibikoranabuhanga muzi byari byo. Nshaka kubimenya ibintu bya Freemason. Nshaka kubimenya uburyo yatambwemo igitambo. None se bira bintu akora urabona ari iby'abantu bazima basobanutse? Bira bintu akora urabona ari iby'abantu bazima? Umuntu utari muzima se yakurira indege akajya Dubai kuryoherezayo. None se kujya Dubai bihuriye hehe nibyo ndimo ndakubwira? None se aba Illuminati ntago wasanga hari Dubai haba higanje abiri Illuminati n'aba Freemason. None agiye muri Illuminati ntago agiye. Buriya yasanze bagenzi be. Yasanze bagenzi be. Ese ubona nimba bataramutambye. Umva banze nkubwire. Nimba Pastor Mutesi bataramutambye watamba abandi. Nimba bataramutambye afite imbaraga zitamba abandi, ariko ikintu bisaba niba ibyo bintu atarabigiyemo nahindukira garuke mu murongo w'ubumana. Nyuma yuko ahuye na Bosco Empire ejo bundi ngo umukobwa yamwibye amafaranga 500. Inde? Bosco yibwe amafaranga 500. Oya Bosco n'umukobwa. Bosco nyine nakubwiye ngo urwego agezeho atangiye kugera kuri rwa rwego rwa Kamarade. Kamarade wumva imyaka yirirwa imukurikirana? Oya Kamarade sa imyaka imukurikirana gute? Kamarade urumva nawe ibi bintu yarabyimbitsemo bigezo biramufata abadite. Ese abantu bagira imyaka araba barapfubuye cyane bura nawe ajya yarabikozera gibiki Kamarade. Bavuga ngo imyaka iri kugenda imugeraho gute? Nisi yakubwiye ngo we nukavuga ngo imyaka ngo yikuye kwa Pastor Mutesi, ariko se ntiwumvisha ikiganiro yakoze nimugoro ejo bundi. Kandi ukurikije n'imyitwarire ye ubona nawe yarabaye undi muntu.
nawe yarata buriya njye umuntu watangiye kwatakwa n'imyuka mibi ndamubona wowe nta uko turi hano ndabona nta kibazo ariko umuntu watatswe n'imyuka mibi kenshi na kenshi mpita muriya nkamumenya iyo ari kuri izi mbuga kabone niyo waba uri umushumba ndakureba nkakumenya kamarade yatatswe n'imyuka mibi cyane rese nka biriya bintu arimo aravuga nuko arimo aritwara urabona ari ibintu by'abantu bibasobanutse oya wowe ufite umwana wawe akitwara nka kamarade wakwishima wose umufite akitwara nka kamarade njye ntabwo nakwishima namujyana iwawe yego ibyo nkubwira urabyumva ufite umwana wanjye akitwara nka biriya kamarade nabonye yikora kuri 3D TV ahita amujyanisha iwawe ngo Pastor Mutesi ngo ibiki ngo whatever ibintu biri aho bidafite 12 buriya reka nkubwire yego kamarade nta kibazo mfitanye nawe ndamukunda nta kibazo ariko agerageze yigarure reba urabona nakuriye ko umugore we batandukanye gutandukana n'umugore we ushobora kuba n'ikibazo cyane kiri kuri kamarade urumva kuko ukurikije imyitwarire ye ko yiri YouTube yawe avuga ko ari umwaka yatewe na Pastor Mutesi ibyo wenda simbizi nawe simbizi iby'imyako terwa n'abantu bagira imyumvire ariko na kamarade biragaragara yuko yifitemo utuntu tubw'indiscipline erega ikibazo nuko hari ikibazo abantu tujye tugira hari umushuti wanjye wigeze kuba umumisi umwe aramubwira ngo kuki ukeka yuko kuki icyo wumva ko kitabaho wumva yuko nyine kitahari urimo urabyumva na Misuve Karabo se Karabo arabeshya uri inshuti na Miss Kara ngewe se ngewe buri mwaka ahubwo haciyeho nk'imyaka kuva bajyagarika Miss nibwo ntahagaritse kurimbira aba Miss nge najyaga ndirimbira aba Miss buri mwaka muri ntuza muri Meridie Kacyi nta nayo bigeze bagutora nta nayo bigeze bagutumira ngo tukubone inde umva twigarukira inyuma oya wowe ibyo uvuga ngo bari kuntumira se wewe ukiri mu mibyuko wewe ntuzamutse ejo bundi umva Kara twigarukiraho twari turi wari uri kuvuga kuri nuza ngo ari umwana wawe ese ngubu koko uyu munsi nibwo nasobanukiwe buriya umupasiteri avuga ngo runaka n'umwana we biba bishatse kuvuga iki tubwe n'umupasiteri aho ati wenda ndi umwana wawe biba bishatse kuvuga iki umwana wawe gute uyu munsi ni mu ijoro ryashize nibwo navumbuye ko Asiya ari umwana wa Pastor Mutesi erega Pastor Mutesi arashaje arashaje wakishimira kugira umubyeyi nka Pastor Mutesi wapi Imana ishimwe ko itampaye umubyeyi nka Pastor Mutesi none Asiya yararigushije Asiya yararigushije sha nuko atamubyaye nyine nese hasi uburera afite nuko yitwara ubona yabyarwa na Pastor Mutesi ko yavuze ati Asiya yaramubwiye ati uri umubyeyi wanjye buriya reka nkubwire rero ngiye kubwira ikintu cya mbere cyakintera ubwoba ku isi iyo mbonye umuntu w'umubyeyi w'umumama akunda amafaranga cyane kurenza abantu nkabona abo umuntu yarabutaye uwo muntu umugirira ubwoba kuko buriya n'abahanga baravuga ngo umuntu wa mbere ugira impuhwe ku isi abamama baza ku mwanya wa mbere iyo ubona umumama atangiye kwiyambura ubumuntu ukabona yakurikiye amafaranga kurenza abantu ujye umutinya buriya ashobora no gukora ikintu ku buryo utabimenya ku buryo abonye nk'ikintu bakavuga bati uriya muntu cyangwa uriya muntu umunyereje ukamugurisha ukamucuruza nawe ashobora kuba yabikora hari abantu nyine ubona ukabona ubwenge bwabo bwararangiye barapangutse nyine barapayutse ukabona barareba amafaranga cyane kurenza abantu hari ikiganiro cyawe nabonye ejo bundi cyasohotse urumva reka turebe hari ikiganiro nabonye cyasohotse kuri channel ya Ezekiel bavuga ko ngo umuryango wa Karabo oya kuraho bariya ba Ezekiel yabuze views imwihorere abona atarasubiye inyuma iriya titre yanditse koko ako naye kukwibariza nayo kukwibariza kuraho yanambaza nkamuha titre kuko ikiganiro yari yagikoze cyiza ariko kwandika ngo umuryango wa Karabo ngo wagize ibyagahure nabyo mu izina rye niba yashatse kubinyaturira aho bari uhura nabyo wifurije Ezekiel kugira ibyago nyine niba iriya titre yayikoze nkana niba nshingiye ku Mana nkorera mwatureho umuvumo cyamubabarira wagisha inama niba iriya titre yayikoze ashaka kugaragaza yuko umuryango wanjye wabayemo ikibazo icyo kibazo kigende kibe kuri we arapfuye umuryango wa Karabo amarira n'agahinda mushuki y'imyaka 5 ayo matitire nge nta muntu ujye yankora arabonetse nge nta muntu ujye nkora ayo matitire ibyo agende bimubeho inde Ezekiel ntazongeye gukora titire imeze kuri muze kumuhugura nge ntago namuhamagara muze kumuhugura ariko ari kwamuhamagaye ukamubwira kabiri oya nge ntago ndi kuri iyo level ngewe Karabo k'Imana uvuga uramuzi wowe
ntago muzi kare, kara kare, twisoreze rero ndi kumva twasoza ikiganiro cyacu mbere yuko dusoza ni ikihe kintu wabwira abantu bari badukurikiye ikintu nababwira nuko abantu bakunda ukuri bakunde kumva ibiganiro nk'ibi byubaka kuko twe tuba dukoresha ukuri kuzuye nicyo kintu nababwira ikindi basure channel yanjye yitwa Ukwezi Live TV bayirebe bakoreshe ya ubundi ibintu bikomeze kugenda barabara. Ubutumwa wagenera umubyeyi wawe Pastor Mutesi no buhe? Uriya ntago ari umubyeyi wanjye nshuti yanjye. Umubyeyi wanjye ari hariya haruguru hariya za Rusine. Ako no umubyeyi wawe mu buryo bw'umwuka. Wapi. Ntago ubwenge mfite nuko ntekereza n'icyerekezo mfite ntago nagira umubyeyi nka Pastor Mutesi. Basi yakubera inshuti. Yakuye inshuti cyangwa akaba inshuti y'umugore wawe. Urabona madamu wanjye nakwemera ko inshuti ya Pastor Mutesi. Akazajya gusenga. Yahita murangira abandi bagabo umugore wanjye akana. Aya. Nicyo kibazo. Sinumvise ngo warashatse. Ngaho genda ufate umugore wawe umutegeze Pastor Mutesi. Ese umugore ntago ujya yifuza ko Pastor Mutesi. Genda nawe ufatira umugore wawe. Pastor Mutesi amuzana igitenge nk'abandi ntago byagushimisha. Wowe wagiye ukamushyira wawe. Nyine amuzana igitenge ntago byagushimisha. Amuzana igitenge. Bimushimisha iki ya umugore wanjye yabuze iki? Inde niko numvise. Ubwo yari ikingiye. Wagiye mu murenge ndakubaza. Nje nagiye mu murenge nakoze ubukwe nasezanye imbere y'Imana. Pastor uzadusezeranya. Ikibazo abastari namwe rero mujya muri ibyo byose mukabihisha. Bruce Melody Shango coach Gaël yamwirukanye muri gengo. Coach Gaël nyine yaretse ibintu byo kumanaginga Bruce Melody. Hari ibintu uyu muntu ari kumbwira. Rero hori nawe ajya avanga ibintu. Reka turebe. Iyo uri kunenga umuntu bituma nce kureba ibi. Ni ibiki? Bigenze bite? Abantu mukeneye nimero yanjye mwe mwandika 078 68 55 7 8 Sinkene umuntu umbwira ibindi bintu mpa ku mafaranga cyangwa ungisha inama yo kugira ngo uzamuke. Nimba ndusha amafaranga yame niba uzi ko yewe turi hagati turinganiye uyimpamagara. Mpamagarwe n'abandi ndusha ubushobozi mbashyigikire wenda mu byo muteganya gukora ni numva mbishoboye. Nshaka kubyereka no muntu wanje. Turebe. Aba subscribe mu bijana arabifite. Akira. Akira. Abantu we bihanganye kugenda tubanze turabe. Katwumve. Akira. Ni ibiki se? Kamarade ngo akora ikiganiro. Wetse nkwereke. Ndebera neza. Ko numva uwo. Reka twumve. Ngo ni kinyatarapo. Ariko kinyatarapo bagiye. Kinyatarapo bazimye ku rwego rungana gutya koko. Akira kamutinire kingiki. Zana twumve. Yavugaga nuko. Yashatse ko turyamana. Pastor Mutesi ari addicted n'abagabo akunda igitsina. Nituvuga ni mukajyone y'amagambo yacu. Kamarade avuze ngo akunda iki? Akunda kuvugwa akunda ngabagabo. None se yasohoye inkuru ntabwo mwayibonye mu yaramaze iminsi yasohora y'ubukwe bwe ngo Kamarade mwana wanjye arimo umuvuge ejo nakoze ikiganiro mbabwira ngo nimuhame hamwe Kamarade muraje kumubona none yaje narya abazi ko agira ukorana na Kamarade narya imboga ukorana na Kamarade arengana sindana mubona simba nshaka no kumenya uriya mugabo avuga ari hano. None se uyu mukobwa se nuwe? Yitwa Shakira mbona bihita. Undi najyaga mbona ari kumwe na Sam Gakire. Ubwo nuko. Uriya nawe content ashaka nyine kugira ngo boosting bikanga. Niwe utwaye iyo modoka se? Yarakize kujya. Ari n'umukira akorera kwa Sabe gusa nandi anajya atanga ikiganiro. Uwo nguwo rero ni inshuti na Kamarade bashobora kuba baryamana. Shakira na Kamarade bashobora kuba baryamana. Bakamufana aramufana cyane. Simba ashaka no kuvuga ku bantu nk'abo. Nese ubwo urumva ibintu arimo aravuga simbizi. Mvanga ibiki se urumva atari umufana wa Kamarade? Nese wa ufana Kamarade uramufana miki?
aramufana nyine bararyamana buriya ese kamarade nyine ntakubwira ngo Mutesi yaragiye kumusambanya biranga ubwo Shakira we yarabyemeye. Tugana ku musozo Karabo, icyo wabwira abakunzi bawe n'icyo wabwira abantu bakunda inkuru n'ibiganiro ukora by'umwariko kiri bugire Pastor Yewe kino navuga abakunda ibiganiro byanjye sava babikunde, abankunda bankunde, ununyanga kandi ntago jewe na Yesu baramwangaga. Ndetse njyewe ntago ari ngombwa ko buri muntu wese unkurikiye ankunda. Nunkunda unkunde, nutankunda it's up to you. Ubutumwa wagira Ezekiel ntaribi najya ambaza angisha inama muhe icyo bita title nicyo kintu twari dupfuye hariya mu kiganiro. Nta kindi Ezekiel nakomeza akore ndumva nta birenze. Asante sana.